ugakora share like subscribe mikoro ntago ari gukumva neza share like subscribe ibyo ngibyo abantu barabizi ntago abantu bose bavuga kimwe nukura abantu barabizi ntago abantu bavuga kimwe mani wowe urareye ariko cyo mvuze nyine wacyumva eh nacyumvise nacyumvise subscribe okay bisubira matwi umve subscribe subscribe Subscribe. Yeah. Okay. Ah, okay. Okay. Nakoze kunkosora. Nabwo nkumbuye. Oya. Nge ndakwiteguye. Singe uri buraturahiye. Yararahiye. Watubwiye kibira akabanga wa. Turi kumwe. Kibira akabanga. Hano handitse ngo iki? The choice. The choice. Kuba ni kimwe kinyarwanda. Amahitamo. Ah, ama the choice. Dorona isemo rero ikibazo n'igisubizo birabone the choice okay nzajya nandika kano ngo the choice amahitamo yanjye ijambo turigize ejo bundi byagenze bite Kagame yaduhaye ijambo banteye inda nkiri mutoya nari mwiza cyane kuvuka uri mwiza n'ibibazo nari mwiza banyitaga icosta ku kigo cyose niba mbeshye hoya uzabaze abo twiganye mwigabiro primaire mwigabiro banyitaga inshusta ya gabiro ni umuntu mwiza nari mwiza ngareba imyaka mfite niri toto mfite na wundi tubikeje njugumiye kwa njugumira lo njugumira tantanta njugumira we njugumira Rwanda luri happiness bisobanuye iki mu Kinyarwanda Happiness is getting you some of Dinch. The Gisonary was yawns and yawns in the Gishimo. Oh, had even the Gishimutes and needs of happiness. Gwanda Umuka Umsorzam. Eh, man away to get home, so no, I cannot get that away. Eh, who won't go back of gay egg? I went home, Kaka got me poor. Ah, I went. Kandi kikajya mu bikorwa ariko Jori nawe uramwemera cyane ndamwemera kujya mukurikirana kuri Instagram ye yananamwandikira nuko nyine badasubiza ariko mba nanditse ntibasubiza n'icyo kicabona ntibasubiza mane ari na gahere naramwandikiye ubu ngubu cyo koze nabivuye naramukunze ndamufana mane mwabasitari mwe The Choice Live de cyiza ndi kuri Atelier Divin cyangwa se aho muzi nko kukagira niho events zigeze zitandukanye cyangwa se ushaka gusohokana inshuti umukunzi umuryango cyangwa se nundi wese ni wantu ushaka kubera byonyine nani indi press wabona muri kino gihugu so kuri kamera yanjye rero ndi kumwe none n'umuntu hano uri hits cyangwa se hitmaker muri kino gihugu cy'u Rwanda muri campaign from where to where hi how are you I'm fine thank you uzicyongereza se tangira twibwira Okay, murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Ikimpaye Rosette. Nduma mama w'abana batatu n'umugabo wacu ni mu karere ka Rubavu. Ndi umunyarwanda kazi kandi nishimiye kuba umunyarwanda kazi. Yego. Urazose? Oya. Ndodera mu mutwe nkahereza ababishinzwe bakabikora. Ufite umudozi mu mutwe. Ufite materi. Ateri uzi cyari cyo? Ateri ndayizi. Niki? Naho abantu bari abadodera. Ateri divese byo babumva ari ibiki? Divese ni iki mu Kinyarwanda? Ariko none sina kubaza igifaransa. Hari gente cyarabo. Eh uzi cyarabo? Byanashoboka. Tuvugane mu cyarabo twumve. Ella hala hala. Ngombwira icyo bisobanuye ni igihe. Bye nawe nakwakiriye mu kiganiro cya The Choice Life. Hano tugiye kuganira kuri bimwe mu bintu byawe cyangwa se trends zawe. Tuzaza gutangira tugiye tugana ibintu bimwe na bimwe abantu bagiye batakuziho bikeya ariko bitari ibindi bindi nanone. Watubwiye kuvuka irubavu nibiki nibiki byose no nshaki ntuye irubavu uti irubavu uvuka hehe mvuka mu karere ka Nyamasheke uvuka muri Nyamasheke eh muri cyangwa abantu b'Nyamasheke naje muje eh nibivanga mukoresha abanyamasheke nibivanga mukoresha ibanga dukoresha ntarinda Kagame ni waduhaye ibanga dukoresha nirihe yatugize abanyarwanda tutari abanyarwanda mwari muri abaki twari abanyarwanda namwe muri iyo ngiyo shuti z'u Rwanda inshuti twari inshuti Ungu ubu turi inkora mutima z'u Rwanda imbere hagati mu gihugu Urate gukaza kureba Kagame kiga. Hey, wose ko yandamburiye amaboko agacungura abanyarwanda, acungura abanyacyangwa ubyikubye, ubu turi abanyarwanda. Umwege umwege ntago mutunganya ngo mwege mu. Eh, niyo mpamvu umunyacyangwa wakandagiye. Ahakandagiye. Eh.
ntakuri ibirenge abagafasha n'agafasha ese wa mugani nge mu cyangwa tumaze imyaka 30 rega ubu ngubu tubaye abanyarwanda mbere mwana ako mwana abanyarwanda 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 namwe muri yo ngiyo shuti z'u Rwanda shuti z'u Rwanda yabakuye mu bushuti ehe mu joining igihugu yes we umva Kagame nanye narabikweretse ko icyangwa gutahagenda yose yes we warumeze ute se meze neza mu buzima busanzwe udasanzwe mu buzima busanzwe meze neza udasanzwe meze neza mu buzima busanzwe papa yararahiye n'ubudasanzwe se n'ubudasanzwe se ni ubwo ntabwo Ubu meze neza mu buzima busanzwe. Mu buzima bwiza meze neza ubu. Ubu wise. Ubi ntabwo ubu twa ubu. Reka reka. Ayiwe. Umucunguzi yarabonetse hari ubu bise duherutse. None se washakanye n'igihugu ko mana mbaye idarapo nk'ikanzu y'abageni. Ndi umunyarwanda kazi ndi fere w'umunyarwanda. Ni igihugu none se ubundi ntarashakanye nacyo ugira ngo ubundi. Ari ikanzu. Kanzu ye kanzu ye kanzu. Turebe ko gasakoshi turebe ko gasakoshi. Gasakoshi wakabonye. Akako ni made in Rwanda. Ariko ariko. Urana ducuruza se? Oya, ntabwo ducuruza. Made in Rwanda. Made in Rwanda, no se si made in Rwanda iwacu. None se ngende gushaka ndi ndashaka utwinjize muri kuri ndabisanga wambaye ibyo bintu cyangwa wambaye gutyo. Okay, urakoze. Si ubwa mbere. Utangire bwa mbere tujye muri campaign first of all. Campaign rero natangiye na natangiye campaign yonjya kwitangira natangiye nambaye imikenyero. Ikinyere sanze. Ariko ntibyaba hit. Ariko igiye ni giye cyane. Washaka hit se? Oya, impamvu nkubwira ntabwo nashaka. Byo ntabwo byamenyekanye. Ngo byo ntabwo byamenyekanye. Ubwo abantu barambwiraga ngo ushaka abanyamakuru. Nabwo ati sindabashaka bo bazashatse kugiye n'igihe cyane. Igihe kizagera bashake mu ndeke ibyo nkora ndi gukorera igihugu kandi sindi no gukora ngo bambone. Oya, ndi gukorera igihugu nyine nk'umunyarwanda kazi Kagame yahaye ijambo yakuye mu bwigunge mu cyangugu. Ndatangira ndazunguruka igihugu cyose. Finali rero. Kagame papa Rwanda. Yego. Navuze ati Kicukiro niho bizarangirira kumwamamaza. Ehe. Kampanye nizaragire ndagenda ikanzu y'abageni wayikuye ndi gushaka kumva icyo gitekerezo kuko wanciyeho nka saa munani zijoro nguko nari ndi kuri moto wanciyeho saa munani zijoro uri kuri moto ubwo iyo kanzu yavuye muri Turukiya muri Turukiya uyitumye se cyangwa reka nkubwire mama kuri iyo kanzu neza ariko umutima gasesekara kuri mama kuri iyo kanzu neza iyo kanzu ahantu yavuye muri Turukiya naragiye nsanga umudamu w'umunyarwandakazi wo hari igisenyi wacu Ndamubwira ati rero mfite ikintu ushaka kuzakora kuri finale iyo kanzu uzacanga ikanzu y'abageni uzanca ngahe arambwira ati se uyishakira iki nurabona ko papa Rwanda arimo kwiyamamaza kandi urabizi itangira rya byose uko narimeze ati rero nshaka guhindura kuko ivara nubundi ni ivara nyine ni ikanzu y'agaciro Kagame nuwa gaciro gakomeye si mu Rwanda ku isi hose kuko aduha amahoro akayasagurana no hanze y'igihugu cyangwa urabizi ako subira reka rikwerekana ikanzu eri uri kwifotora neza mumbwire aka gakwete kuri akabonye yego mana we ehe urakoze cyane aka gakweto kankarambure mpagaze nibyo wakabonye wayibonye ale urakoze cyane yego abonye akavaro tuvuga ati aka ngaka aka kavara rero ndamubwira ambwira amakanzu afite ko amakanzu afite amazi iminsi Kagame nuwa gaciro hari amakanzu natumye muri Turukiya uzafate mwiyo ushaka ati se nzakwishyura ngahe ati Rose ntabwo nzakwishyuza uzaze nguhereze ikanzu uwo muntu uvuga hano akorera uwo muntu turamuhimbe turamwamamariza mama blessing fashion hari akumusigiti mama blessing fashion kumusigiti hehe hari akure ku kayetaje kibiraje kahagana hese hari akumusigiti gisenyi igisenyi kumusigiti ehe uzaze mpakwereka ariko barahaye ndahaza mura oya barangire neza kugira ngo turamwamamariza kurumba yakoza akamwe hano kumusigiti igisenyi hari guru umusigiti gatoyi mama blessing fashion mudamu mwiza winzo dore ko abantu b'inzobe bagwa neza yako mara abantu b'inzobe se kwajya wita ibivuga oya bagwa neza ego abantu b'inzobe na satani oya iyo kanzu rero arayimara ambira ati ushinjagire gitore wamamaze papa Rwanda nanye ndagushyigikiye urakoze wamfurawe nuko rero bya uti wamfurawe wamfurawe umuntu mwiza bari imfura Kagame ni imfura ifubitse u Rwanda ntabwo ari Rwanda Kagame ni Kagame Rwanda papa Rwanda akaba se wacu Eh, ata wacu kabisa. Ni wa twese. Ariko kuri nje, Alpha Ferratas cyo. Narabije ndavuga ati papa, uzajye witonda. Ako gafaransa ruvuze ni gute? Alpha Ferratas. Ifo. Ibintu byose wabisobanura. Yego ubwo. Namwe mwisobanure man ha dictionary mfite aha. Mbabarire. Ariko ye. Gasino ga Faransa.
iri foferatasiyo bishatse kuvuga umva ntabwo mfite dictionnaire aha namwe mujya gusoma dictionnaire mwisobanure ibintu byose ntiwabisobanura gatsiremo gake gafusubiremo gafake kugira ngo tugasoba iri foferatasiyo iri foferatasiyo yego bikavuga iki rero ubwo bisobanure nawe Erega ibintu byose ni wapfa kubisobanura. Cyabara no kubisobanura ariko haraba bashinzwe gusobanura nyine. Baroki bazazamo. Baroki eh Loki. Eh Loki ndamushimiye. Yagiye asobanura filime. Agakoresha stickers zanze. Oya. Eh kampanye itangira muri rubavu bwa kabiri. Nari mfite sticker hano ya papa, nindi ya hano, nindi ya hano, nindi ya hano. Eh Loki naramwemeye cyane. Loki ni umuntu kwamurira se? Oya. Nagwenye mamaje ariko no gukoresha stickers zanje. Kwa kundi bari bari kujugumira ya kamera ifotora kagame birampanye ndi kugira ibico mana. Mba. Burya kamera nazo zirareba. Zikoreshwa ni wona ariko zirareba aho biri kujugumirira. Naracugumiye njye hejuru. Ongera. Ubwo mba ndongeye. Ongera cyane ogera. Ogera. Ubwo naracugumiye. Kagame kamera iramufata nange biramfashe. Muri kagame muri frame ya kagame nawe ubujemo. Nange ndimo nahanganda gafita. Oya. Ndasuka ko hereza rero. Ni akazi, ngenda akazi. Ahubwo abantu bikubwira ntago bakayaza benshi. Eh murakamenya rero muzaje. Eh no mwese barakaho. Naya macano. Eh rukise gushiraho, ese gushiraho. Ii yagiye nshira ari kusobanu ari gutangira asobanura nyine uko ibintu bimeze. Akaje guterekaho. Kuri filme ze? Oh no. Uko byari bimeze kwamamaza akari posting akari postinga ubwo bakirika bagakarika bagakandana savuki mundi bakabikomeza mbabarira bagakandiki erega nge navugaga uburime uzi uko ari nigendananiye kujya mvuga ngo uburugu ministry burigo uko mbivuze nawe byo subiriremo hari iyo umuntu avuga uburime nge mbabarira okay ugakirika ugakirika ha ugakora iki ugakora share na like na subscribe What? Zabind. Ugakora? Ibyo ngibyo. Abantu bazi kubisoma barabizi. Erega ntabwo twese tuvuga kimwe. Ariko this way. Ugakora? Subscribe Zabind. Kandi umbabarire nongera kubisubirisha. Umbabarire. Umbabarire kabisa. Ugakora? Bwanyuma bahise bwanyuma. Rimwe gusa. Ugakora? Share. Like. Subscribe. Mikoro ntago ari kukumva neza. Share, like, subscribe. Ibyo ngibyo. Abantu barabizi ntago abantu bose bavuga kimwe. Nukuri abantu barabizi ntago abantu bavuga kimwe. Mani wowe urare. Ariko icyo mvuze nyine wacyumva. Eh nacyumvise. Nacyumvise. Subscribe. Okay. Bisubira amatwi umve. Subscribe. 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 Sub. Sub. Scribe. Scribe. Sub. Subscribe. Okay. Okay. Abesha baya. Akoze kunkosora. Ee na umenya byose. Subscribe. Bise bigenda se? Bise bigaruka. Mana we, ibi byose muri kureba nawe ndabiduha ni Paul Kagame. Yego, twigendere. Yego. Ubugaragaye muri filme imwe na Paul Kagame. Yego. Bihita bikurikiraho iki rero? Bihita bikurikiraho. Kwamamaza gukomereza ni gasabo na cicukiro. Ngo bose byarangiye gutyo? Oi. Aba byarangiye aho nyine ugaragara muri frame ariko wongera komeza. Ariko abantu bakajya bantarasiferera utuntu twanjye nyine. Kwa bakuru WhatsApp. Bakagaragaye. Bakadusharinga babona filme nuko bakadusharinga niwe narabonye ngo dore uko twiteguye Kagame hari umuntu washyize agastika nkarebye nsanga naga sitika kanye ngiye nyine kuri YouTube. Ngo uko twiteguye Kagame. Navuga ni nta foto nta cyabaye. Mwakoze ku posting. Hanyuma aho ngaho ku munsi wa mbere ugenda ninde mustari mwahuye mu Rwanda. Umustari wa mbere twahuye. Wo twahuye ni Musanze. Mustari mutubwire uwo mustari mwahuye bwa mbere. Oya ni umunyamakuru w'Impanuro TV. W'Impanuro TV. Ni mustari wa mbere mwahuye. Umuhanzi wa mbere mwahuye ni uwe rero. Umuhanzi Tom Cruise. Oya. Fite ni foto ye. Oya. Fite ni foto ye Tom Cruise. Tugana kuri Facebook. Oya. Mwiza. Yicisha bugufi aho uri hose wubahwe Tom Cruise dufite ni foto yavuye kuri stage hejuru arambwira ati mbabarira twifata agafoto arambwira ati ntacyo nakwima Tom Cruise mujye mugana kuri Facebook kuri Facebook turagaragara noneho disimana mwiza yarambwiye ese niwe wari wambaye yakanzu yabageni ati none se niwe urubavu ati ni ngiyewe wow congratulations Cruise Niko Tom Cruise yakubwiye. Yene ndavuga ngo thank you very much. Tom Cruise ni umuntu ukomeye ariko cyangwa bugufi. Wazi cyangereza cyinshi? Ndakizi ni igifaransa. Oya. Swahili. Eh. Arya ga gafaransa bavuze ko bakita? Harya bakita ngo mba navuze byinshi nyibutse. Je katanya ngo iki? Nawe ntabwo ukibuka. Abanyamakuru koko muri abanyamakuru burya koko. Mumbabarire ma. Yego twakomeje.
Kwakomeje Tom Close mukaba mugana kuri Facebook. Tom Close twana. Namenyenye mute se Tom Close. Ni kuri Facebook namusabye ubushuti aranyemerera. Arabukwemerera. Nkajya mwandikira nyitangira ibi namubwiye ati se ko mfite igitekerezo cyuko nshaka kuzamamaza Kagame Paul mu gihugu hose. Nkaba mfite icyo gitekerezo. Nkaba nzagenda gutya. Yarambwiye ngo courage. Noneho nk'umuntu wize w'umudogitora ni mudogitera umuntu ukomeye. Ndavuga nti umuntu afite ubwenge. Ni kuba mugishije inama yarize ati kuraje rwose yego aba yahise kugira inama ati nuko abagufashije ate se kumfasha ni bitekerezo yego bitekerezo yampaye bitekerezo ezaga n'umuntu ugumba bitekerezo umubanya bari fresh abampaye bitekerezo nyine birakomeza nyine ngizye mahirwe duhurira imudende bari kwamamaza abadepite umudende uwo banje mu batepite oya nabanje kwa president erega namwamamaje Kagame niba yarajyaga ahantu kuri 2021 nabaga ndi mwako karere kose oya mfite akaradio n'imikenyero aka video uzaje kureba kwa Kibonke yaraga postinze no Kibonke kina film Kibonke ako wabaye umustar wa mubyeyi wabaye umustar igiye nigiye cyacyo oya hello hello nago arusko rozete wi cyangugu wi Nkora mutima y'u Rwanda. Okay. Nkora mutima y'u Rwanda. Yego. Kagame. Eh. Kibonke yarara postinze. Kibonke yarara postinze kuri Instagram yiwa. Kuba ngo abantu batatu arabantu batatu shimira. Rocky, Tom Cruise na Kibonke kurikiyeho. Eh, na Kate Bashabe yarara postinze. Turafite video ubutero bagira banyuma. Kate Bashabe yaramubonye. Ntabwo namubonye. Ariko arampostira. Ariko uramuzi. Kuri sta eh naramubonye ni mwiza naramubonye ku mbuga nkoranyambaga. Njya mukurikira. Eh. Hari nundi noneho ufite yange watwifashe na ka video. Kamize gatse. Ne! Isimbi mode. Aha. Inde. Ni mwiza. Isimbi mode. Ni mwiza pe namubonye fast. Ahita mwiza. One wise. Uram afite umugabo. Handi akomoka petrol. Uram urahazi. Akomoka petrol. Hey. Isimbi mode. Niba ari mode ariko nakwereka ifoto ye umwe mwiza cyane w'inzo ufite amabuno ameze gutya meza ntago umuzi ni simbi uramuzi umwana mwiza cyane kandi simbi modo isimbi modo eh ni simbi modo urakoze kunkosora bijya gusa none ahita ndarika ngo tuzajye gusenga ku itariki 9 kwa Minyoni Dis ni ariko sinagiye ariko yarabimbwe ndanezerwa tuvuye hehe cico kiro turi kugenda n'amaguru gutya Ye nuwo ngo ngubwiye isimbi modo Simbozi mwaje mubyina no mwaje Wagendanye gutya amfata ka video ariko niba ugafite uzakanyereza nico muzimu kuri stati abantu bose ba posting amwisha muzimu kuri stati abari waswa no fenda cyero ndawumeka Kagame ya marirambo mana we yambanye mu gikona nshira muri salon ubu ndi inzobe iri tota mubona nigira inka mu Nyarwanda Ako karamaze. Yakuvanye mu gikoni? Yampanye mu gikoni ashira muri salo. Ate. None se n'uko abanyarwanda ababagorekera nta jambo twagiraga. Ijambo turigize ejo bundi. Cyagenze bite? Kagame yaduhaye ijambo. Aduhaye ijambo aravuga ati umugore ahantu hose yemerewe kujya kudepoza gakora. Umugore yemerewe kugira ubumwe n'ubwiyunga n'umugabo we barangiza umwe agaci iburyo ndagaci bumoso bagahurira hagati. Mwakazana bitanu n'undi bitanu mbese tugasagira cyera abagabo niwe bakoraga bonyine none urahamu sige mukora eh sige yego turakora da eh dusubira uri kunjyana hano kwe banze reka dusubira hari muri kugenda n'amaguru na isimbi modo isimbi modo nyine hajya ku mugabo wenga turuka aturuka andi haba petroli mugo isimbi nubwo ufite ibifara no muzungu n'abakire uzinza ba mu mwana aramusuye ariko byaza reka ndanamusura twihutwongere twiriri sora ni ninzo ibaraza kubona ninzo bagira umutima mwiza none ngo gije jambo bwira isimbi modo Isimbi modo ndagukunda warakoze ku postinga ugira neza no kusuhuza no kumfata ka video turi kumwe ni by'igiciro ariko ngo video uri kugashaka yego disa za kame ashobora kuba ndamuha nimero zawe njyana namukurikirana oya uzi ikintu kizambwiye kirenze nuko yarambwiye ngo uzaze gusenga ku itariki 9 hariya kwa Minyoni itariki 6 Pluto bafite amasengesho urumva ari ukuntu nyine bitagenze neza amanarinki Yagwe na link. Yuzo ngo nutaza uzasenga online. Eh. Nukuri yaraneje. Ariko nyumvira wa. Reba kwa twarahuriye kwa Kagame Kicukiro. Kagame Paul wakoze umurimo. Wahuje abatari kuzamenya. Na wundi tubikesha Kagame Paul. Awa. Uyu.
papa wanje yego ari kumeze neza meze neza hari bimeze nk'akanyoni mu kirere ariko umva abastari bose muze guhura umva abastari bose muze guhura ni benshi ari nabo ntibuka ari nabo mvuga ati I'm sorry mwe mwitonze gatoya kumbona n'ukwishura shiti zange ntunziganye ndera mwijana waruzi cyabitese nayo nako ruzi cyabitese cyangwa urakize njewe umva mana yewe icyabitenda kize ni giki ni Kagame Paul arundi Nta kindi ni Kagame Paul. Undi muhanzi, undi mustari mwaho ariko w'umuhanzi tutazi ninde. Ni Tom Cruise kuva navuka. Tom Cruise ni mustari buzi abandi bose ni sikamu. Kuva twahuye umustari w'abahanzi. Isimbi Modo nawe ni umustari ni cyamamare. Abo bantu babiri baramase. Isimbi Modo ari umustari cyane. Ni Anita Pendo twarahuye ariko mbona. Anita Pendo nyine turahura. Undi muntu natsifata kayi nyima nkababara numwe. Ninde rero. Umukinnyi wa filime. Winde. Ni Rufonsine. Rufonsine musa gifata ariko yima. Arayinyuma. Kandi Simbi Modo yayimpaye. Ariko yumvira wa. Ari n'uyu wanyu. Ese burya Rufosire ari n'uwacu. Si Musanze. Ari n'uyu Musanze ntago ari uwacu. Ndamubabaye ariko ntago namutekerezaho cyane tumwihorere. Ashaka ko yarananiwe. Mbona ndi kubona ari kugenda. Azigizaga. Kandi uri kumwe na Simbi Modo. Navuze ati sha umva rwose. Rufosire bakwimye ifoto. Umva Rufosire n'ubwanyu inyi ifoto Isimbi Modo ndayifite. Anita Pendo tuko pamoja. Ayo ayo. Nabandi benshi. Anita musige nawe muri inshuti. Ntago tura ntago nta nimero ze ngira. Ndaziguha. Nta kibazo. Ndaziguha. Anita mwewe yakubwiye iki? Anita ambwiye twambaye neza cyane. Twambaye neza. Aturi umugore ushoboye. Allo. Ariko iyo ndi kumwe na Anita n'Isimbi Modo bumva utekereza iki? Nge numvishe meze neza. Uri mu gikoni kandi ubwo. Nari meze neza nari ndi muri salo mu muhanda muri kaburembo mu gikoni. Nina urumva wavuye mu gikoni uza muri salo. Mutuhura nabo ngaho. Yego. Kuva waza muri campaign. Ni iyi campaign ni hane hero kase wagiyemo ukwishima cyane ukavuga ati aha ngaha ibi ni ibirori pe. Muri Kicukiro. Oya. Byagenze bite Kicukiro? Kicukiro. Ariko bitarimo Kagame arahira nyine kampenya. Kicukiro kamera zose zari zihari. Ni uzarebaga. Zarandebye. Abaturage nyururururu ko gateje ni. Ariko nabona abana byinyo ni babyirya. No no narabye. Yaragize ngo wakoze n'ubukwe buri. Abantu niko bagize ariko ese ubukwe ari ubukwe burenze bwa Kagame ntabwo ntabwo shuti yanjye. Ubwo yaba yashakanye nande? Umuntu yaba yashakanye nande? Kagame. Oya, ndavuga umuntu waba ufite ubukwe. Ntanubaho. Ntawe. Abaho se? Ntawe. Ego, bwari ubukwe buriya bwo ni ubukwe. Nisi yarabibonye. Na Kagame yarabibonye na postinga kuri Instagram. No kuri France 24. Oya. Ese uca kumvaho. Uca mu muhanda gusa. Jya n'ibyande byawe. Uca mu muhanda ndagenda. Eh, okay. Ni n'ubwambere nkubonye. Njye dusanzwe tuvuga ariko n'ubwambere mbonye. Umbonye ute? Mbonye uri umusore mwiza ntacyo utwaye. Wigango se? Oya, urashingwe nta kibazo. Ndashinze. Nta kibazo. Ndashinze gusa. Urashinguye nta kibazo ufite discipline, wansuhuje neza, sinari inkuzi. Umeze neza pe, nose nkubeshye. Urakoze cyane. Kwikomereza. Yego. Kampeni ya Kicukiro kurangiye yagusize yarangiye ite? Yarangiye neza. Abantu bari benshi pe. Abantu bari benshi. Isi yose duhanze amaso babonye yuko nta muntu ureba mu mboni yundi yego aritwe tugomba kwirebera imboni mbese nka kureba nka kwibonamo yego munyarwanda amahanga yarabibonye abona ko aritwe twihitiramo ibyo duhaka umva barayamanitse baremeye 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 pe atari byawe nibyo kuvuga ngo lelelele urose Kagame yarantegeye yarantumiye kubera ko imboni yaje so mugani buretse tukiraho ngaho baravuga ngo abantu barikirwaga cyangwa bakazanwa ku mbaraga ninde wakuzanye cyangwa wakwishyiye ku mbaraga ninde wanandaritse ko njyewe nakurikiranye orere yose ninde wambwiye ngo ndagukeneye ninde wambwiye ngo ahubwo se reka ndanye naritegeye yego warimenye narimenye kubera imboni yanjye inyereka ejo hazaza rwanda rwiza rwanda nshaka rwanda ruri happiness happiness bisobanuye iki mu kinyarwanda Happiness is getting some of Dinch. The Gisone Yons and Yons in Yibishimo. Oh, Harry Vindibishimo Teze needs happiness in Guanda. Preskid is Ramus. Preskid. Preskid and Damus. At music. Damus, the Mova Missy. Yeah, go shark and you go to give music. Nib, don't give Damus on our mesh. Nose iyo jambo kwa happiness ko twari turi muzi ho ibyo biramureba happiness se ko ari ya bose happiness ni umuntu ufite ibyishimo ibyo bya preskid se byo tutuzanye ariko rwose usubiza neza uru muhanga ni kinyarwanda ndagerageza ariko ruze karame ese muzi aka karizina karuze tubumva kameze gate kameze neza ubumva gasonda nk'iki rosette ubuse ntabyuze
Nago ngiye gusobanura izina ryanjye kuri social media atagira ubyita abana. Umbabara azajya kurushaka muri dictionary. Ikimpaye Rosette. Ngiye gusobanura ikimpaye. Ese ni igihe kibiguhaye? Ikimpaye imaye nzakira icyo ngicyo. Nakiriye iki? Nakiriye Kagame Paul mu mutima wanjye. Wagira ngo papa yarabizi. Ariko meze neza. Kandi meze neza. Meze neza. Wambaye komentar n'akazabuzi cyangwa n'akadiyama? Oya, n'akadiyama. Sigaho mbona amabuye y'agaciro? Yego! Cyangwa ariko mbonyu. Nyamara Kagame. Ibi byose nawe ndi tubikesha ni Kagame Paul. Akase nambaye n'agace. Ako ni agakomo. Ni agakomo gato. Kanditseho Kagame Rwanda nziza. Kaganzeho Kagame? Kavuye he? Nagasaha keza. Ariko kayifone. Ariko meze neza. Yego! Kagasaha ko kavuye he? Ni muri Made in Rwanda. Nago ni Made in Rwanda se? Ariko nawe ukunda Made in Rwanda? Ntayikunda si Rwanda. Ni ibihe bintu bitanu z'ibya biri Made in Rwanda? Biri Made in Rwanda. Bitanu. Bitanu ni byinshi. Ngira bitanu. Bitanu ni byinshi yewe ni bitanu nyine ni byinshi. Harya abana bawe watubwiye umwe yiga mu wa kangahe? Umwe arangije kwiga. Segondere. Oh no, sixième mu primaire. Ni umuhungu n'umukobwa? Ni umukobwa. Yitwa Kamikazi. Kamikazi. Arajya mu wa mbere? Akamikazi. Akamikazi. Ariko nambo ari umutumire umunsi. Kamikazi. Nawe kwa shabutse nka nyina. Oya. Kamikazi. Umwana nabyo afite amateka. Oya. Babona tuganiriza kuri ayo mateka gakeye. Banteye inda nkiri mutoya. Nari mwiza cyane. Kuvuka uri mwiza ni ibibazo. Nari mwiza banyitaga icyusta ku kigo cyose. Oya oya. Niba mbeshye hoya. Uzabaze abo twiganye mwigabiro primaire mwigabiro. Banyitaga incusta ya Gabiro. Incusta ya Gabiro ni umuntu mwiza. Nari mwiza. Ngareba imyaka mfite. Niri toto mfite. Na wundi tubike. Ariko Kagame. Nigira inka munyarwanda agenda Kagame waratubaye. Umeze neza? Umeze neza pe. Aho guteye inda. Babanteye inda ndabyaye mpagarika amashuri sinayarangiza. Ubwo nyine ubuzima burakomeza. Umwana ndamurera ndamurera mu buzima bukomeye. Ubu amaze gukura nyine agiye kujya muri secondaire. Yego. Uwa kabiri? Uwa kabiri? Ni umuhungu n'umukobwa? Bose mfite abakobwa batatu. Abakobwa batatu? Wa. Mfite abakobwa batatu. Bafite n'agaciro mu Rwanda n'ubu. Cyane bafite n'ijambo. Yego. N'ibindi bindi? Imfura yo nzayigabira umuntu. Nzayihereza umuntu ndi kumushimira. Arahari. Wanshimye se ngiye ntago wamuma. Oya uracyari umutoya wowe. Ntuzaranduta kandi numa muruta. Oya ntago ari byiza. Ushaka kuzamo umuntu nduta? Hari umuntu nzamushimira ndi kumumuha. Amushaka se yamugira ati? Ariko si uri mu biki? Barambwira umuntu nzamuha. Waguhaye inka se wambye mama? Kwibira akabanga. Ntabyo nkoze reka nikirira. Waguhaye inka kari umwe? Aha, yewe turize turi kumwe. Waguhaye inka kari umwe? Turi kumwe. Waguhaye inka kari umwe? Turi kumwe. Watubwiye kwibira akabanga wa? Turi kumwe. Kwibira akabanga. Hano handitse ngo iki? The choice. Ushobora ni kimwe kinyarwanda? Amahitamo. The choice. Doro nahisemo rero. Ikibazo n'igisubizo birabone. The choice. Okay, nzajya nandika kano ngo the choice. Amahitamo yanjye. Yego. Amahitamo yawe ninde? Kagame Paul. The choice yawe ninde? Ni Kagame Paul. Choice yawe ninde? Ni Kagame Paul. Oh wow. Ngaho twibira akabanga k'umuntu uzaho umukobwa wawe. Nzamukubwira. Hari kandi. Wamubwiye. Wamubwiye. Rega turacyari kumwe the choice. Amahitamo yanjye niwe nzamu. Nabimenye. Aka kantu nakubwe the choice. The choice. Icyo cyongereza cyo mwari mukizi mwe munkurikiye. Barakizi. Ndi hano kuri the choice. Choice Rwanda. Choice Rwanda. The choice life. La biri kuba face to face. Nzuri ubwambere yumvise. Ni ubwambere da. Nuno nako tuzi natwe nta kintu turakora. Ubwo ngubwo nyine si. Imyaka tumaze ako nawe. Nta nabakora subscribe. Hari n'igembe bwo simenye bva niyo bijya. Rega bijya biba ariko igihe kirageze ngo byose mbimenye. Ego. Ubu ngubu waje ariko ubu waje rwose. Umva naje nta kibazo naje meze neza. Ubu wajuje rwose. Wajuje. Naje. Hanyuma umwana wa gatatu yiga hehe? Umwana wanjye wa gatatu. Yiga arajya mu wa gatatu primaire. Ubwo ngubwo ari mu mwaka wa kabiri ariko yaratsinze neza azajya mu wa gatatu primaire. Ameze neza. Ameze neza yitwa Uwase. Ndewe ni Uwase. Yitwa Usanase. Usanase. Ako twaze zino. Ni mwiza n'agakobwa keza k'akanyambo. Uzi ukuntu kayenda gusa? Nabonye kajya gusa nk'umuntu witwa Mutesi Jolly. Ariko jari rwose. Jolly muzi? Kararambutse karashingwe. Njya mukurikirana kuri Instagram. Ni keza n'imisaya miremire. Kuri Instagram witwa nde? Inde? Kuri Instagram witwa nde wowe? Njyewe nitwa Kamikazi Rosette izina ry'umwana wanjye. Kamikazi Rosette niko witwa. Jolly muzi iki? Jolly muzi ko ari umukobwa uri serie. Ndamwemera. Ari serie? Ndamwemera ari serie pe. Avugisha ukuri kandi avugisha inani na rimwe. Inani na rimwe? Ni umuntu uvuga nyine kirakagitsindagiraho. Naramubonye.
ndanamufana sa nk'umwana wanjye umunsuhuriza nawe nawe ndagusuhuje rero nabizi nayo kurabibona ariko ndakwemera pe uri seri Jori Jori uri seri ko ni mwiza we ko ni mwiza Jori Rwanda uri nziza na wundi tubikesha ni Kagame Paul Jori ubona aberanye nande umusore uzamujyana imana we tubwire nk'umusore ubona wajyana Jori data we nk'ubu ngo bereka nkubwire yego awe nk'umuko wa Kagame Paul ah ayiwe sinyamenya kubeshya ayiwe Jori ari seriye none yashaka nande aya ni Kagame yene Kagame afande baberana da nta kibazo uzi ko nani Kagame nagira discipline city you narahuye city you hari umuntu wambwiye ngo yabonye yankoze nari ko njye ndaba ko kamideo niba ari we bari kunyereka ko njye kwicara niba atari we simbizi wewe yakukozeho ingwe yankoze bo bari kunyereka nyina njye kwicara kicucure niba ari we ariko menya ari we da ariko njye amubona nejo bundi namubonye live hari amahoro iyo go this way agira ikinyabupfura we genda Kagame kure no akwiranye na Jori barakwiranye pe kuko Jori ari serie kandi umusore aratuje agira makeye ni umuntu mbese ufite discipline sibyo aberanye na Jori nawe nuko kuvuga ngo Jori agomba kutsindagira ku kintu kandi kikajya mu bikorwa ariko Jori nawe uramwemera cyane ndamwemera pe ndamukurikirana kuri Instagram ye yananamwandikira nuko nyine badasubiza ariko mba nanditse ni basubiza nicyo kicabona ni basubiza mana ari na gahere naramwandikiye ubu ngubu cyo koze nabivuye naramukunze ndamufana mana mwabasitari mwe ko mutazaho tuza mwaje mwengara mugasubiza ngiyewe n'urukoma komateri muri TikTok nyine mfite abantu benshi ngenda basubizaga abasitari abantu basizira umusitari wo yitonda Ninde mustari utaragusubiza mbere abastari bataragusubiza wandikiye yewe ni benshi ariko disi umuntu ushimiye n'umutima wanjye wose Tom Cruise yicisha bugufi muraganira no kuri Facebook turaganira na nimero yo kutayitunga nuko ntabize mu bushake ndandika agasubiza akantu kandi Dr. na Tom Cruise w'umuhanzi kuvuga ngo Tom Cruise mumufatamo abantu babiri umuhanzi n'umuganga ubona ari bicyo ashoboye cyane Tom Cruise wamugira Dr. wo mu Rwanda hose yabishobora agahagarara abaganga after this sprint ari kumenyacho kandi azabiba rimwe uhura amaso kumaso se twari ifotoje Tom Cruise mwana ifotoje wabimbiye kandi nakubwiye simfite ni foto ndayikwereka ntuse ifoto yibonye ute twari ifotoje twahuriye mudeli nakoresheje telefone yanjye twakoresheje telefone yanjye yarayemeye avuye no kuri stage handi bahagarara hejuru ndamugatiye ese kutagiye kuri stage nawe rero ntabwo watwitse cyane nabuze nk'umunyamakuru nk'umuntu wantwikira ese ubugira ngo ariko ngaha bigusaba imbaraga ariko ubu ngubu wagiye kujya barantumira mu bitaramo umudo w'umunyarwandakazi umva ntimuzantinye nzaza ndi umunyarwandakazi ntimugire ikibazo nzajya nza rwose ubundi tubyine twishime mu gihugu no hanze najya ariko ubutaha nzajya muri Rwanda te ufite pasiporo kwishaka se ni iminota ingana ntibazinshakira oya ufite resepase ikurikirana na pasiporo ujya wambuka he ujya wambuka se muri Congo ujya gucuruza se ariko ubu sinkijyayo byakwera byadogereye ntabwo byagenze neza bigeze bapfatirayo ntabwo nkijyayo ariko nzajya nambuka mu Rwanda Kigali Rubavu he kuri stade ni umusitari mwahuje ubundi kuri stade ni ukurahira yego ndamwibutse Masamba Ntore yo twari ifotoje yego papa najyaga nkubona kuri telefone kuri televiziyo none nkubonye face to face wamaga foto urunge ati nta kibazo yo bamfatira amafoto abiri na mama Rwagasabo bwari bwa mbere duhuye mu Rwagasabo Scovie yankoresha interview mama Rwagasabo nawe ntiyubahwe Mama Scovie twamugiye ho rero mufata ute oya mufata neza avugisha ukuri nta muntu abera navugisha ukuri yavugiye abagabo ndishima avugira abagore ndishima aravuga byose naramweme avugiza avugiye titi turamuzi titi brown yego disi sherwanu sherwanyamba n'umushuti we ntago ari sheriwe ntacyo bitwaye icyo bari cyo cyose gusa nyine narabibonye icyo bari cyo cyose narabibonye Titi Brown disi yaratashye ndaneze nubwo tubakunda ntibabimenye bari ku mutima ubwo nyambo we ntabwo umwemera nyambo ndamwemera ni agakobwa keza ko gashinguye ra ntacyo gatwaye ariko Titi akajyanye umuntu hari ribi inde Titi akajyanye kari agakobwa keza baranaberanye oya urugo rwabo rwaba ari ijuru rito
ijuru riturarizi oya ni amahoro eh nabantu baberanye bari sociable bari romantique mu rukundo naba besto bibyo bajya bajya bavuga ariko bazashaka aba besto eh njye mbona ngo ni mu besto wanje no no batubeye naba besto ariko se ye kumva naba sheri ni sheri barabavumbuye wo bazakora ubukwe bibibi bazambwire mbutahemba ntakibazo bazakora bibibi ko babihakanye baba bihakanye ariko nyine nukugira ngo atabarije wewe gisho rya mukuru urayibona ngemba narebye nkareba no mu mutima nkareba n'imitomo umwe agaheka undi ari mu best uheka undi baba barize sha ariko naba besto tugira ati ariko amba bari siko na mu best ugira ara na besto nemera ngira besto ngira wewe na besto ugira njewe ndamugira ese ugira besto meze te wowe nawe ugira besto wawe se ewe ndu mudamu mfite abana batatu n'umugabo na mu best umu best yaba numwana wawe regana ngari ngombwa b'umuntu urenze nawe ufite umu best burya umugabo n'abana batatu n'umu best umu best n'umwana wanje umwana wawe n'umukamikazi ah ni umu best wawe yego wowe ratufite best muzima ufite best muzima rwose ambwa ati mama imana ikugende imbere titi brown n'umuzi hiki Titi Brown muzi ubundi ya Titi Brown muzi ari umuntu ujya mu bitaramo wabyinaga kera ariko igihe kiza kugera baramufunga ariko naranamusengeye baramusengeye naramusengeraga mvuga ati Imana urenganura abarengana mama rwagasabo yatejemo byose birasobanuka niho kese Titi Brown yimenyeye yose uravuga ati niho nayimenyeye nkurikirana mama rwagasabo mpitamo nanamufollowinga burana nanye nkunda gufollowinga abastar mfite abafollowers kuri TikTok mfite abafollowers 17 babastari hagira bo bakamfuronga ari 10,000 oya tukangira kora kamikaze kozete wayirekera kamikaze inde kamikaze kozete na witu followinga oya ndagufollowinga rwose nashya niki ewe nashya na comment nguko nacya kintu iki ntajya ngo nibiki na bya ntago bibaho ho ngaho subscribe ntabyo bibaho ngaho subscribe subuza byabura oya wabura gasaba kamikaze roze turambona ndikukubona 1,500 ahubwo kagama kabana yongereye umunsi ariko nawe mana ari kuri busta isimbi tv rwanda tv 10 fpr abo ngabo niwo mfollowinga mama urwa gasaba ko karimo niwo mfollowinga sinyambeshye unaketi bashabewa nta muntu nyakubwiye ngo naba star rwa ngo mfollowinga abantu 17 bonyine bonyine nibo nashatse ngomba kubana nabo mbona nabandi nabo bazajya Knowless Knowless ndamukunda Knowless mukundira iki Knowless nago kobwa keza kameze nka gapushuri akoshye ndi misoso keza ni keza shaho numba ni keza nyine nizataye ariko ni keza eh nigeze mushaka ndamubura Knowless umubuye he naramushatse kuri social media sinamubona nanjye amwandikira yo nanjye nago followinze eh urakoze cyane ngo umfollowinze n'umushitari ariko uratwika ariko uratwika wa nda twika reba no ndabona hano no urenge ndabona nako rwashyize ubona ka video ko kuri stade byose mbishiraho buri update nini gufata nini gufata tu video mbo nabantu bo ngewe urumva mfite kano ka telefone kagura 21 nako gafite amafoto neza eh abandi baragufata abantu bafite amafoto niwe mbwira ati ni ufite iPhone fata video kafatire sha winyoherereze na wirire se kuri TikTok ibaze noneho ira video wafashije wundi kuri stade ya mbere imaze kwebwa n'abantu 189 nguko uri cyamamare wa ndabizi ahubwo TikTok igihemba bimeze ute uzandebere ngo bajye batanga amafaranga ariko ntumbaze aho biherere amafaranga turabikurebera uze kubindebera cyangwa ubinyinjirizemo sha ndabigushyiriramo rwose barakurikirana cyane maze kwigarura imiti merega nukuri igihe isuzuma riri rihe banga abanyarwanda barakunda abanyarwanda barakunda ariko bavugisha ukuri ehe kuko nange ibintu nakoze nakoresheje ukuri kuzuye kwanditse haragukoresheje byanyabyo yurenze na bura followinze okay followinze rwose arabura kuri Instagram hajye abandi bantu followinga kuri Instagram ni bande Paul Kagame naramu followinze anti Kagame aya ni Kagame ande aya ni Kagame ni iya ni Kagame ye warusuremo nguki mbabarira ariko nawe abanyamakuru koko mwarize mbabarira cyane yuko ni iya ni Kagame ubwo ngubu yitwa kapiteni Ian Kagame yego this way jurenza aho kantu kwa kapiteni ni kapiteni ingo this way city you kamera cyane city rwose aba city wabona gute mva ni beza bagira ikinyabupfura yego mana nukuri bagira ikinyabupfura mukomera uko papa yabatoje ni muzamukoze soni natwe ni yadukojeje isoni yego pe turi gusoza yego gira amagambo birugira aba city you aba city you ndabakunda mukomere ku muhigo nanyifura yanjye izaba city you oya
none n'umusirikare w'umugutu mubareka ari umusirikare none ii rega none ari ko umusirikare nuko byacitse byagenze bite kugira ngo cyikwe ndankiri mutoya nyine nuko nyine babipfiriye ukwepye kose ariko umwana wanje we arabizi no akunda igihugu imfura yanjye ikunda igihugu tuzamusura umunsi muzamusura tuzamusura rwose agira n'indirimbo z'Imana buri afite indirimbo yahimbye n'usura ngo uri umuhanzi wundi wowe ndi umuhanzi ariko njye wo mu mutwe ijwi ntaryo ese udodera mu mutwe njye ndodera mu mutwe nkangira mu mutwe nk'abahanzi ubona bameze gutyo mu Rwanda abahanzi bameze gutyo bafite indirimbo zo mu mutwe bashoboye kuba abahanzi mu mutwe ariko batarabaha bajye baza badushaka tubandikire uri umuhanzi mu mutwe uzi kwandika ariko ntumiye muri video nakaza ntumiye kwamamaza nakaza ibintu nk'ibyo ngaho tubwire umuntu rero w'umuhanzi ubona ufite imyandikire ukwiye kwandikira oya sha naba mbeshye ntabwo njye ntabwo ngiye kubabeshyera nta muhanzi ubona wakandikira ubungubu ntabwo nababeshyera hari komana naba ngiye kubesha ngiye kunenga umuntu oya pe nimukomereza pe nukanenge n'impano buraza abandi n'ibibi sinanabikora bavuye kure yego abahanzi bavuye kure uzi kugira ngo wubake izina wubake izina nka Bruce Melody wubake izina nka ntimwahuye Bruce Melody oya nago turahura ariko ndamufana nta kibazo ariko tuzahura nta kibazo dushagura muri expo tugahura no mwibi byose nabyo Bruce Melody muzahura nta kibazo ndakubwiza kuri muzahura vuba na King James nabwo nkumbuye oya Nyenda kwiteguye Sinje uribura turahiye Yararahiye Yararahiye Yabayishizamo ndajugumira mwana Oya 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 Usigaje urajugumira no munzi ribaza abandi se None Se jugumiriza nyirayo Jugumira Eh Nta nubwo munzi cyane Ariko uramuzi Bawumva ari nkande Ndagira ngo nari nagize onite tibura none ariko ni hari uwundi nyambona ntago Jugumira bawumva ari yande Titi Brown. Tugumira umva ari Titi Brown. Na gari wasinzi wari ariko ngiye gusa mba nafashe agace k'indirimbo gusa. Harimo witwa Chris Is. Eh, Chris Is ndamuzi. Ndamubona abakobwa bari ku murwana ufite imisatsi y'ubuntu. Bari mu Rwanda se? Bari mu Rwanda abakobwa? Ni wese uje nani bajya barwanira wa wundi wa mukobwa witwa jo wa wundi wari umukozi wo mu rugo yitwaga Ndera. Eh, Juno, ukuvuga Juno. Eh, nari mwitiranyije. Eh. Ariko Chris Is afite nakazi na Kesa. Chris Is. Bawumva Chris bivuga iki? Chris. Mbaza prince prince nibyo nzi ngo ni umwana w'umwami ntabwo ibyo by'amakrisi ibyo mbaza ibyo nzi byo akuburiya krisi se krisi nyine krisi nyine okay izi bawumva bivuga iki izi izi ariko ambaje i u o a akuburiya reka kubwira nako nakubwiye ko amashuri narangije uzi n'ubwenge bwinshi twikomereze dukomeze kandi kantu jugumira gwahimo n'undi witwa Kevin Kade Eh we ntago muzi ariko bwiza nawe naramubonye ejo bundi ni mwiza. Bwiza afite ubwiza muri natirere. Oya. Ntabwo ari itukuze. Uzakomeze bwiza ubere bwiza. Ariko bwiza ari itukuje. Oya, buri natirere naramubonye. Naramubonye gutya maze. Eh twari kumwe ejo bundi ari itukuje. Nge naramubonye hariya Iremera amahoro naramubonye. Ari igikara. Ko bwiza ari igikara cyane. Oya, oya, oya nuko umubeshera buriya agenda cyo kubera Kagame Paul amukoze mu ntoki. Yaraciye abanyifaranga rwose. Amafaranga ni meza. Turacyari kuri jugumira. Eh. Harimo n'uwitwa Philippe. Ntabwo mbazi yego we ariko buriya tuzabamenya ubu ngiye kujya mbakurikirana ubu ngubu waje waje rwose naje naje nje waje naraje ariko nta wundi tubikesha ni Kagame Paul furi fubitse u Rwanda ariko Paul uramwemera eh ndamwene se namwemera ariko Paul uramwemera ku isi Kagame Paul ndamwemera ijana ku ijana namwemeye kuva kera na n'iyi saha ndacyamwemera ubu nibwo byagaragara ko mwemera ariko muri perezidansi bo babimenye imbere zawe uyo nigeze njye one day happy birthday to your excellency madam happy birthday to your excellency wagiye nagiye mfite niba rwa muri perezidansi ugiye kugira ute se kumwifuriza isabukuru nziza mushyire n'imano oya wamushyiriye imano nibanga watubwiye koko nibanga ariko barayimushyikirije ewe umushyi wagiye kureba perezida ugiye kumwifuriza isabukuru mushyira n'imano nicyo cyari kinjanye yo 26 z'ukwa 10 n'abana banjye twambaye n'imipira y'umuhondo yari mu idarapo ry'u Rwanda ifoto ya Kagame ndaza kuheza ku video nakukora ariko akaba no kuri TikTok ndakarebaho ndagakuraho niko katumye nama mara cyane ndagakuraho rwose hanyuma rata dusoze gira amagambo abiri dusorezaho amagambo abiri eh dusorezaho amagambo abiri mbasorezaho irya mbere irya mbere Papa Rwanda yararahiye. Yego. Amahanga bireba. Yego. Nawe ubireba twese tubireba. Yarahiye ku manwa y'ihangu. Ndabinginze abanyarwanda mwese n'aba diaspora. Umva dukomere ku muhigo ibyagezweho tubisigasire.
umba ntazagira udusubiza inyuma nawe ndudutiramo nitwe twihitiramo dukomeze dusigasira ibyagezweho twongere nibindi icya kabiri abantu mwese mwamaye ama interview na interview nacyabaye mwarakoze yakoze niba ugira amatsiko sinzaguha interview nk'abantu batukana ntago nabaye interview ngiye nzajya ahubwo nibutse akantu hari abantu bari bugukenere batafite ukuntu bakubona tubwire Instagram na TikTok cyangwa tubwire nimero yawe mbo wababwira nimero yanjye ariko ubu ngubu levo ngiye kugezeho yewe data nuko usanga igisenyi ugatega tugakora interview mu mujyi tukishima n'abana bakakubona tuzaza ikimero gitaha no problem ni karibu welcome tujye no kumazi ishaka yewe data we mfasha bitanu uzaze pe uzaze twifotoze n'igisenyi babone ko najugumiye neza yego urakoze cyane sobe ndijugumira mu kinyarwanda bisobanuye nubwo mba ndi kubivuga ariko jugumira we jugumira mimbwira uko bisobanuye jugumira njye ntekereza kumbwira wowe umva bitekereza numva ari ibintu ari akantu karimo kwishima jugumira we jugumira tatatata ukagenda ukagwahora ngo bimbwire neza bisobanuye jugumira wowe utekereza neza bikeka twumve jugumira numva karimo akantu ko mu mutwe ukishima ukagwahora ukanajugumira unajugumiye oya tubwira akantu ko kujugumira neza ntabimbwira mvuga ibyo ntazi oya ariko jugumira ni bike jugumira nyine ni kukubaza kugira ngo numve numva aho twahera nanjye binsobanurire nta kibazo ariko iyo mbona bajugumira mbona banyeganyega ye aha nanjye no mama jugumira we jugumira muze tujugumira mu Rwanda Kagame yarahiye komera ku muhigo papa turasoje urakoze cyane urakoze cyane ariko jugumira bisobanura kunyeganyega nuko nanjye ni uko nabikoraga ni kugutyo ni ukunyeganyega waranyeganyegaga ariko jugumira n'ubuzi nyirayo ntabwo muzi ariko jugumira upfa gukunda indirimbo jugumira ugakanda like na gutyo ariko wabahuza na jugumira na nyiri jugumira aza nacyo tuzahura hari ikibazo uzava i Kigali ryari ndahita ntaha uno munsi kadusoza abana baraguhamaga bakakura wa muntu urakoze cyane urakoze cyane ndagushimiye nawe urakoze ndabashimiye yego so turabashimiye cyane bakunzi ba The Choice Life turi kuri Atelier Divin ni abantu ushobora gusohokana inshuti umukunzi umuryango n'abavandimwe mu gihe mwifuza kwishimana n'ahantu heza abantu bifuza kwifotoza abakobwa mukunda gusohoka ahantu heza hasa neza ni n'ahandi abarangira ni kuri Atelier Divin cyangwa se aho bita ku Kagera Motors hacururizwa imodoka z'Akagera Motors murakoze cyane gukurikira The Choice Life